ndibuka igihe wansengerezaga buri joro uvuga uti mwana wanjye uzaba umugabo w'ukuri. Ibyo wambwiye byose byandemye, ariko ubu urukuri umutima urababaye. Wambyaye mu marira ariko ukansetsa, umpa byose utambaza byinshi. N'ubu iyo mbitekereje ndumva i Rwanda, gukumbuye mama urumuri rwanjye. Iyo ndyamye numva ijwi ryawe mu nzozi, birambwira ngo komera mwana ntugacike intege. Nubwo nakubona buri munsi, mu mutima wanjye urahoramo. Mama wanjye ndagukumbuye, urumuri rw'ubuzima bwanjye ndagukumbuye. Mama wanjye ndagukumbuye, iyo numva ijwi ryawe amarira arantemba. Hari igihe nari mu nzira ntazi aho njya, ariko amagambo yawe yambereye impano. Wambwiye ngo uzatsinde ntuzagwe ku nzira, none ndimo gukura ndagukorera ishema. Iyo ndirimbye numva washyigikiye, ndibuka intambwe zose wantegetse. Nari umwana none ndi umusore, ariko mu mutima sinigeze mureka mama. None izuba rirashe ndumva nkubonye, iyo imvura igwa numva nkuri hafi. Wasize urukundo rudapfa, ubu nirwo rutuma ndahagaze. Mama wanjye ndagukumbuye, urumuri rw'ubuzima bwanjye ndagukumbuye. Mama wanjye ndagukumbuye, iyo numva ijwi ryawe amarira arantemba. Mr. Poison, ndagukumbuye mama, ariko ndakomeza urugendo mugombye. Imana ikomeze gukomera uri, kuko mu mutima wanjye urahora iteka mama. Urahora iteka mama. Mr. Poison.